Yesu mwama himbazwe, izina rye ryogezwe, yanyogesheje amaraso ye. Yesu ahimbazwe, Yesu mwami, Yesu mwama ahimbazwe, izina rye ryogezwe, yanyogesheje amaraso ye. Yesu ahimbazwe, Yesu Kristo wazutse, Yesu mwama himbazwe, iki gitondo izina rye ryogezwe, yanyogesheje amaraso ye. Yesu ahimbazwe, Yesu yubahwe, Yesu mwama ahimbazwe, izina rye ryogezwe, yanyogesheje amaraso ye. Haleluya, Yesu ahimbazwe, ahimbazwe, Yesu mwama umwami w'abami, izina rye ryogezwe. Haleluya, yanyogesheje amaraso. Haleluya, Yesu ahimbazwe, Yesu ahimbazwe, Yesu ahimbazwe, Yesu yubahwe, Yesu ahimbazwe, Yesu amenyekane, Yesu ahimbazwe, Yesu asingizwe, Yesu ahimbazwe, Yesu agira neza, Yesu ahimbazwe, Yesu umunyembabazi, Yesu ahimbazwe. Yesu turagushimiye, himbazwa iki gitondo, himbazwa izi saha, himbazwa mu kirere, himbazwa mu isi, himbazwa mu butaka, himbazwa n'ibyo waremye byose, himbazwa n'ibiguruka, himbazwa n'abantu bawe, himbazwa na buri kiremwa cyose, himbazwa hafi na kure, himbazwa mu mwuka wacu, himbazwe mu mubiri wacu, himbazwe mu bugingo bwacu, himbazwe ku mazina yacu, himbazwe, himbazwa. Wowe uvuga ngo ijoro niritandukane hakaboneka umucyo, ijoro rikahunga ari wo mwijima, bikavaho ugatandukana. Haleluya, tukabyuka. Uhimbazwe, uhimbazwe kubw'imirimo yawe ikomeye n'iyoroheje, uhimbazwe hafi na kure, uhimbazwe mu banyamahanga, uhimbazwe mu bakristo bakumenye, uhimbazwe mu isi yose, uhimbazwe, uhimbazwe buri saha n'umunota, uhimbazwe, uhimbazwe mwami, uhimbazwe mukiza wacu, uhimbazwe, uhimbazwe, himbazwa, himbazwa. Zaburi bivuga neza ngo nzahimbaza izina ry'Uwiteka. Natwe turavuze ngo duhimbaje Yesu umwami wacu n'umucunguzi. Haleluya, amen. Yesu ahimbazwe, yubahwe. Ibyakozwe n'intumwa 2, turava ku murongo wa mbere tugere kuri 4. Byakozwe n'intumwa 2, turava ku murongo wa mbere tugere kuri 4. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Mwuka Wera yamanukiye intumwa. Umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari bari hamwe mu mwanya umwe, bahuje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru, umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa Umwuka Wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko Umwuka yabahaye kuzivuga. Amen. Yesu ashimwe. Turi mu kwezi ko kuzuzwa Umwuka Wera w'Imana no gusenga. Iki cyumweru ni cyumweru cyo gusengesha umuriro w'Imana. Dukeneye umuriro w'Imana, dukeneye umuriro wa Yesu kugira ngo tubone kuzuzwa. Hari ibintu bitumye tutuzuzwa, hari ahantu abantu bacagase, hari ibintu bigicagase mu buzima bwacu, yewe hari n'ibitaragerwaho yenda ngo bigire ibitangiriro, ntituzi n'igihe bizuzurizwa. Ariko hakenewe iki? Hakenewe umuriro. Haleluya. Hakenewe umuriro kugira ngo tuve muri confusion zimwe na zimwe. Hakenewe umuriro w'Imana kugira ngo uvaneho za barriere. Hakenewe umuriro w'Imana kugira ngo dukomere, dushikame mu izina rya Yesu. Ngo bose rero bari bari hamwe mu mwanya umwe. Ndagira ngo mbaze umuntu we arihe.
nabaza ngo urihe, ndihe iki gitondo, umutima wanjye ubyutse utekereza iki? Kwa kundi ukibyuka ugakanura amaso ubyutse utekereza iki? Urihe? Izina ry'Uwiteka ridutabare. Ngo nuko umuriro ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo. Haleluya, haleluya. Icyampa imitima yacu ikicara aho umwuka wera dusanga. Icyampa imitima yacu ikicara aho data tureba akatwishimira. Icyampa imitima yacu ikicara ahantu hazima aho dutegerereje. Icyampa imitima yacu ikicara aho umwuka wera tureba akanezerwa. Data wo mu ijuru yatureba akanezerwa, agasanga imitima yacu iraboneye, agasanga twicaye hazima aho turindiriye ukora kwe. Haleluya. Ngo haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro. Haleluya, haleluya, haleluya. Ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Yesu, ndasenze uyu munsi kugira ngo ugire umwuka wera w'Imana w'umuriro, ngo akuzure, yuzure nk'uko yageze kuri aba bantu, ngo akagenda ajya kuri buri wese. Umwuka wera w'umuriro, dukeneye umuriro w'Imana. Umuriro w'Imana uratwika, umuriro w'Imana urakosora, umuriro w'Imana urafungura ibyari bifunze. Umuriro w'Imana hari ibyo uvanamo muri twe bigendamo indani, akaba ari byo bituruhije, akaba ari byo bitunanije. Mu izina rya Yesu dukeneye umuriro w'Imana, ngo ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo, bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Haleluya. Uyu munsi ubwire umwuka wera w'Imana w'umuriro, ndi mwuka wera w'Imana, ndagukeneye ariko muri forume y'umuriro. Hari igihe umwuka wera w'Imana yamanutse kuri Yesu ari muri forume y'inuma. Hari igihe umwuka wera w'Imana amanuka muri forume runaka, ariko twebwe uwo dukeneye uyu munsi ni umwuka wera w'umuriro. Umuriro iyo utwitse ikintu ntikigaruka, ahubwo gihinduka ivu kikarangira. Haleluya. Ibintu by'ibisigisigi byagiye bisigara mu mibiri yacu, mu mwuka wacu bivamo mu izina rya Yesu. Kubera iki? Uwo mwuka wera w'umuriro twuzuzwe uyu mwuka wera w'umuriro. Ahari hacagase huzuremo umwuka wera w'umuriro. Ibyari bitari gukunda, aho wari ukeneye kubohoka, umwuka wera w'umuriro w'Imana aba ari uhakora uyu munsi. Aba ari uko dusenga, ubyature ku munsi wawe, ubivuge, ubihanure ku buzima bwawe, ku mazina yawe, uyatwikirize umwuka wera w'umuriro. Yesu ushimwe. Ku mazina yanjye, ibikorwa byawe, aho turi bugende hose, tugendane n'umwuka wera w'umuriro, atugote, adutwikire. Indi myuka yose yari itwikiriye ubuzima bwacu, ibyo ahubwo dutwikirwe n'umwuka wera w'umuriro w'Imana. Turagushimiye Yesu, urakoze. Habwa icyubahiro Papa. Uyu munsi turasenze nk'uko umwuka wera yamanukiye intumwa, natwe kugira ngo umwuka wera w'umuriro aba ari gukora uyu munsi, akore kuri buri saha, buri munota twitwikirije umwuka wera w'umuriro uyu munsi. Umugambi wawe mwiza kuri twe aba ari gusohozwa. Ubuntu wamanuye bw'uyu munsi butwikirwe n'umwuka wera w'umuriro, butugereho uko wabugambiriye mu bubasha bwabo bw'uyu munsi, mu izina rya Yesu. Mu buzima bwacu, mu izina rya Yesu. Mu gusenga kwacu, dusengesha umuriro, duhagarare mu kindi kirere, mu izina rya Yesu. Mu gukora kwawe Mwami, ndagushimiye Nyiringabo. Singizwa Mwami. Ndasenze ngo umwuka wera w'umuriro akore mu buzima bwacu bw'umwuka, akore umwuka wera w'umuriro, avanemo intege nke, avanemo ibitekerezo bitava ku mwuka w'Imana, avanemo kunanizwa, avanemo gutsikamirwa, avanemo kuremererwa, avanemo kurushywa, avanemo kubohwa, avanemo ibyaha byari bikizereramo, avanemo ingeso zatunaniye, mu izina rya Yesu. Umwuka wera w'umuriro, mu izina rya Yesu. Haleluya. Aratakerebose Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Umwuka wera w'umuriro anyure mu mibiri yacu, anyuremo. Ikitagomba kubamo gisohokemo, ikigomba kuvamo kivemo. Umwuka wera w'umuriro avuge, kuko umwuka wera w'umuriro waravuga, araza akarandura ibyo kuvamo bivemo nonaha, mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, turagushimiye.
urakoze ko dutwikirwa n'umwuka wera w'umuriro. Urakoze ko turi bugendere mu kindi kirere uyu munsi. Urakoze ko turi buvugire mu bindi birere. Urakoze kuri budutwikira aho tunyura hose umwuka wera w'umuriro. Urakoze kuri buhindure muri twe mwami umwuka wera w'umuriro. Urakoze ko mu mwuka wacu uri buhindure. Urakoze mu buzima bwacu ko biri buhinduke kubera umwuka wera w'umuriro atwuzure mu izina rya Yesu. Urakoze mwami. Amen. Yesu arakoze agize neza. Rero umunsi mwiza, umwuka wera w'umuriro gutwikire aho ujya hose, aho uzaba uri hose, usengeshe umwuka wera w'umuriro w'Imana aho ushaka hose, ubwire Yesu ukoresheje umwuka wera w'Imana w'umuriro, aba ari wo uza gukora ibyo ushaka kubwira Imana ku munsi wawe, mu buzima bwawe, mu mibereho yacu ya buri munsi. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Shalom shalom. Mwibuke gukora subscribe.